Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Yesu urankunda bihambaye, bihambaye, unkunda bihambaye. Thank you for loving me too much, oh, unconditionally. Thank you for loving me too much, oh. Tagikomeye imbere yahawe izina risumba yandi, inshuti ze zirarema n'umubihe bibi by'amapfa, oh, rurema. Yesu ndagushima kubwitange bwawe, ntacyo nakwitura keretse kugushima. sinzibagirwa wamakuba wabonye ko ibyaha byanjye unamye no mubabaro, mwami wanjye uri Getsemani. sinzibagirwa wamakuba wabonye ko ibyaha byanjye unamye no mubabaro, mwami wanjye uri Getsemani. inyanja nubwo zaba wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi bikaba uducumu tw'abanditsi, ntibyakwigwaho urukundo rwawe. Yesu ndagushima kubwitange bwawe, ntacyo nakwitura keretse kugushima. Reka tugushime Data, tugushime kubw'amaraso yawe Kristo wera w'Imana. Reka tuvuge amaraso yawe ngo yakuyeho umworera wadutandukanyaga n'Uhoraho, yatwegereje ijuru, arabohora. ayo maraso ya Yesu ni meza, arabohora. ayo maraso ya Yesu ni meza, arabohora. ayo maraso amaraso ya Yesu ni meza, amaraso ya Yesu ni meza, amaraso ya Yesu ni meza, arabohora. ayo maraso ya Yesu ni meza, amaraso ya Yesu arahebuje, niyo yusaho ibyaha byacu, n'ay'agaciro niyaruhura idubu.
benshi imfubyi ndetse n'abapfakazi mushima yo maraso imfubyi ndetse n'abapfakazi mushima yo maraso ubwiza n'ubumana yikuyeho emera kumbura cya gitabo yaje gushaka uwazimiye uwo ni njyewe wamubambye inzandiko z'indega zari nyinshi Babuloni yose yamenye izina ryanjye ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuye urubanza amaraso yamenetse yankuyeho urubanza naraboho wendaririmba kuko nzi yuko yambabariye yaramboho yendaririmba kuko nzi yuko yambabariye yampinduye amaraso ye yampinduye izina ampindurisha benshi bari bazi ko nkiri wundi bandi bari bazi ko ngikora ibya kera reka mbabwire narahindutse yampinduye izina ampindurisha reka mbabwire narahinduwe yampinduye izina ampindurisha mfite impamvu nyinshi zituma ndirimba Golgotha mfite impamvu nyinshi zituma ndirimba Golgotha abumva ndirimba buri munsi bambaza impamvu usubira mu magambo batise Golgotha n'umusaraba niyo ndirimbo yonyine ugira ntabwo ari ukubura inganzo cyangwa kubura amagambo ahubwo niyo nkomoko ibyuzuye umutima wangaruriye amahoro umbera isoko ibohora wanyujuje ibyishimo mu mutima wowe ndirimbo yanjye wangaruriye amahoro umbera isoko ibohora wanyujuje ibyishimo ni muri Yesu Kristo babaruye no mu rupfu rwiwe ni muri Yesu Kristo mumi babaruye no mu rupfu rwiwe Imana yiyungiyemo natwe niyabaye ikitubaraho gukiranirwa kwacu hashimwe Yesu watwuze n'Imana
하시네 예수 와구제님만나 하이 바스괴 예수 와구제님만나 Nacangum kat kwari tu fite Nani bitambo bihagije Maze surat kwitangira Twakwitu ikise muremyi Nacangum kat kwari tu fite Nani bitambo bihagije Maze surat kwitangira Nari kure nabyiringiro namba nari mfise by'amasezerano y'ibeza nari kure y'Imana ariko nigishwe hafi n'amaraso ye ubu sinkigenda niganyira ndi umwana w'ihoraho Sala glory for trare sara trare telefone Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Yesu urankunda bihambaye bihambaye unkunda bihambaye Thank you for loving me too much, oh, unconditionally. Thank you for loving me too much, oh. Thank you for loving me too much, oh, unconditionally. Thank you for loving me too much, oh. Thank you for loving me too much, oh, unconditionally. Thank you for loving me too much, oh. Thank you for loving me too much, oh, unconditionally. Thank you for loving me too much, oh. Ngamina kubyoroshe kumenya imigambi rimwe na rimwe bijya bigora kumenya icyo Imana igutekerezaho Nabigishwa babaje Yesu baravuga ngo ese ko twasize ibyacu tukagukurikira Yesu abasubiza ijambo ryiza aravuga ngo mwisi ngo mufite ngo ishuri ijana ngo kandi no mwishyuro ngo mbabiki ubugingo buhoraho Arongera arababwira ngo si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe si ibyanyu usitishwe na shida ndugu wala magonjwa ibyo si ibyawe ntugatekereze ngo iminsi guteganyiriza iki ngo n'ubutware bwa data wenyine Singigihembwe ngo ashire nashira nk'umwaka singikinyejana singikinyagihumbi ahora witeka Singigihembwe ngo ashire nashira nk'umwaka singikinyejana singikinyagihumbi ahora witeka yahozeho ni uriho ntashira nk'ibihe byacu ahora witeka
wahozeho ni uriho nashira nk'ibihe byacu ahora witeka singigihembwe ngo ashire nashira nk'umwaka singikinyejana singikinyagihumbi ahora witeka. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ah, da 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 da. Hallelujah. Uje wese amusanga aruhuka umutima uje wese amusanga aruhuka umutima uje wese amusanga aruhuka umutima tuzavoma ibyiza tuzavoma ibyiza ku musozi w'Uwiteka aho niwo tuzuzurizwa tuzavoma ibyiza tuzavoma ibyiza ku musozi w'Uwiteka aho niwo tuzuzurizwa muze tumusange nimuze tumusange aduture imitwaro yacu muze tumusange uje wese amusanga aruhuka umutima uje wese amusanga aruhuka umutima uje wese amusanga aruhuka yerereje amahanga yose uri wese isangamo utarufite kivugira ayo maraso yaramuvugiye uwa mbere mu bambere Yesu we hirya yawe n'indi mana twabona uwa mbere mu bambere Yesu we hirya yawe n'indi mana twabona kugutunga nibwo buzima twahisemo kukizera nibwo buzima butubeshejeho kugutunga nibwo buzima twahisemo kukizera nibwo buzima butubeshejeho hahirwa ishanga rifite Imana umutabazi Imana yabo hahirwa ishanga rifite Imana umutabazi Imana yabo iyo bageze mu gikombe cyitwa Baka bahindura neza amasoko iyo bageze mu gikombe cyitwa Baka bahindura neza amasoko
uko amazi afutse amerera umutima waka niko Yesu yamereye nshuti y'umutima wanjye Yesu mutima wanjye urakwifuza eshada mbuto nziza iryohera umutima wanjye Yesu ni inshuti yanjye ya bugufi Yesu ni inshuti yanjye ya bugufi Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bella za klare sore klare for det Sverige för mig. Oh, lo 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 lo. Inawezekana kwamba umepitia mambo magumu, tena yawezekana historia yako sio nzuri. Inawezekana kwamba umepitia mambo magumu, tena yawezekana historia yako sio nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema, vumilia mama. Wewe songa mbele, wewe songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwako, usikate tamaa, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia. Haijalishi walilosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako ndugu, wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele, Mungu wako anakujali. Haijalishi walilosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako. Wewe songa mbele, songa mbele, fuata neno la Mungu alilosema kwako, usikate tamaa, kaza mwendo tu, ukaribu kufiki ahadi yako. Ijambo rye rirarema, ijambo ry'Imana rirarema, ntabwo ari umuntu wibeshye, ivuze irabikora. Oh, rurema niryo zina rye, ntagikomeye imbere yahawe izina risumba ayandi, ntagikomeye imbere ye yahawe izina risumba ayandi, ntagikomeye imbere yahawe izina risumba ayandi. Inshuti ze zirarema no mu bihe bibi by'amahoro.
by'amapfa oh rurema niryo zina rye ijambo rye rirarema jambo ry'Imana rirarema ntabwo nungwibeshye ivuze irabikora tumwisunge niwe nshu ngira indirimbo nk'ibihumbi 111 ndanezerewe mu mutima ijambo rye rirarema jambo ry'Imana rirarema uyu munsi ijambo ry'Imana rikuremere aho nyine ntabwo ari nungwibeshye ivuze irabikora rurema niryo zina rye ntagikomeye imbere yahawe izina risumba yandi inshuti ze zirarema n'umubihe ibi by'amapfa rurema wowe wankuye isoni umvise gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye wampaye icyo nasabye reka dusengera abantu bafite imitima iremerewe ijambo ryarambwiye ngo Yesu Kristo ngo ahindura imitima ngo niyo yabaye akahebwe ngo ajye yihindura yabaye amabuye ikongera igasubirana ikaba inyama ikagarura ibyishimo imitima yanyu ihumurike imitima yanyu yongere itore Imana imitima yanyu yongere yumvishwe ry'Imana reka ijambo ry'Imana rireme uyu munsi riravuga ngo nuko ku munsi wa gatandatu Imana iraruhuka ntabwo yarekeye aho kurema Imana iraruhuka uyu munsi yongere ireme mu izina rya Kristo Yesu umunsi kuremere uturemere ibyishimo byuzuye uturemere ibyishimo byuzuye kandi ukwikunda umwana wayo ni kwigukunda ndakwiriye Mana mu izina rya Kristo Yesu wabambwe akazuka muri mvye yaravuze ngo Mesiya uri umugabo w'intwari ngwirambuye ikiganza cyawe imiyaga n'imiraba ngo birahunga bera sala clorisari ya traretele ferede zaria gradore formeda uyu munsi urambura ikiganza cyawe vuga ijambo rimwe mwana babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha yerekane mwami itamurure isi yose kubone babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha reka wiyereke abaremerewe data wiyereke abaremerewe mu izina rya Yesu Kristo wiyereke abarwayi bakire imibyimba yawe ngo twakize indwara mu mibyimba twakize indwara mu maraso ye twogejwe ibyaha wa musaraba waduhinduye habaragwa mu bwami bwe amaraso yawe abeze amaraso yawe abatunganye wibuke imibyimba yawe mwana
wakubiswe kugira ngo imibiri yacu ibe mizima. Reka abarwayi bakire mu izina rya Yesu Kristo. Reka bihebye waravuze ngo dutangarize abakene mu mutima. Uyu ni umwaka w'imbabazi mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze kuremya imirimo n'ibitangaza, urakoze ko hari ibyo ukoze, urakoze ko hari abarekuye, urakoze mwami ko hari abadayimoni barekuye mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze kubw'iminyururu icitse, urakoze kubw'imirimo n'ibitangaza wongeye kurema, urakoze kubw'abari bakumbuye ibyishimo wongeye kubibaha, urakoze kubw'amahoro utanze. Uhoraho nyine ngaba Imana, byose ubishimirwe, bikubera icyubahiro kuri twe, tubera umugisha mu izina rya Kristo Yesu waronda akazuka.